Nongeye kugusuhuza kandi nguhaye ikaze umaze gukora subscribe, nawe utarayikora nakugira inama yo kuyikora ko ni inyungu zacu twese muri rusange. Ubu ngubu rero nkaba nkuzaniye inkuru yabiciye hano hanze ku mbuga yagiye zose ziharira kuva kuri X, kuri Instagram, Twitter, YouTube n'ahandi henshi. Yagiye arikoroza ariko mu by'ukuri iyi nkuru abantu benshi bakaba yishidikanya ese yaba ari ya nyayo yaba atari ya nyayo bimeze bite. Uyu ni umugabo cyangwa se ni umusore umaze kugafata niko twabyita ariko nako bimeze hano mu gihugu cy'u Rwanda mu bijyanye n'ubusizi mwita Junior Rumaga fa kuba baramwumvishe mu buryo butandukanye ibiganiro bye cyangwa ibisigo bye byuje ubuhanga imvugo y'ubuhanga ikinyarwanda gitomoye musore umuhanga cyane. Uyu rero akaba yapostinze amafoto ku rubuga rwe rwa Instagram we n'umukobwa bita Bahai Ruth murabazi cyane bafite igisigo bakoranye igisigo cyiza cyane cyanabaye hiti ndetse abanyamakuru nabimubazaho bamaze ati se uyu mukobwa mwaba mukundana mwaba se mufitanye isano aravuga turiya ni nka mushiki wanjye ariko nyine akantu ka ni nka mushiki wanjye nyine abantu benshi iyo bagitangira kwiyumvanamo nuko babyita ariko mu by'ukuri haba harimo akantu k'urukundo. Sasa rero ku kantu k'urukundo kaje gukura karagenda karakura noneho bigera aho biba official ubu umusore akaba urumva n'umuntu udakunda k'amakuru yajya hanze ariko mu by'ukuri nk'abantu ducukumbura inkuru tukaba twaramaze kumenya ko mu by'ukuri umubano wabo umaze gutera imbere ndetse nabo ubwabo bumaze kugenda bishyira ku rundi rwego. Aya mafoto rero akaba yashyize hanze ariko haza kwivangamo akantu ko gutwita ndetse n'akantu ko kuza kugaragaza noneho bameze nk'aho bibarutse ariko mu by'ukuri nakubwira ko uyu muhungu we yamaze gufata urundi rwego bitari iby'ubusizi ahubwo yinjiye mu isi y'imyidagaduro. Ibi nantu babyibajije ubu bamwe bemeza ngo yamuteye inda ngo ni bimwe byo mu Rwanda ngo basigaye ngo bihuta kaba guteye inda ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo. Junior Rumaga sinavugenda ngo ni umusore warezwe ngo ni umwana warezwe ariko mu by'ukuri afite aracyafitemo indangagaciro nubwo ibyo utabigenderaho nta n'abatera inda hari ababa bafite indangagaciro ariko mu by'ukuri ibi bintu ntabwo ari byo. Uyu musore ntabwo yateye inda uyu mukobwa Bahai Ruth bari mu rukundo ariko bafitanye igisigo gishya ndetse iki gisigo nkurarikira yuko kitazagucika kuko ni kimwe mu bisigo bigiye gucima kano hanze. Junior Rumaga nawe yarakirebye ubwe kimutera ubwoba ejo bundi yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru ushobora kuba warakibonye cyangwa utarakibonye ariko banamubajije kuri aya mafoto aravuga ati aya mafoto yo ntacyo nyavugaho gusa nzabahamagara mbasobanure cyangwa se mbanyuriremo iby'aya mafoto uko bimeze ariko mu by'ukuri we marategura ibi babyita gutegura ntabwo hari abategura bikabapfubana ariko uyu musore yarateguye nubwo nk'ijisho ry'umunyamakuru natwe tureba tukanariza tukanacukumbura ntabwo wapfa gutyo gusa ko na mbega abantu mwamaze gukora subscribe ni mwebwe mubashije kumenya yuko iriya atarinda ahubwo ari nk'umukino se cyangwa nka filime babanje cyangwa se nk'integuza y'igisigo bakoranye n'uyu mukobwa kandi mu by'ukuri kikaba kizaba ari igisigo cyiza ndetse no mu minsi iri imbere dushobora kuba twabumvishaho kuri icyo gisigo ariko twamaze kuba twamenya andi makuru kuri Rumaga se arapanga kubikora gute ntabwo ari byiza nanone kuba wakica
integuza y'umuntu muri ubwo buryo. Akaba rero twa zavugana na Rumaga se bimeze bite, ako mu byukuri Rumaga icyo kikaba ari igisigo cyiza nk'uko icya mbere bakoranye nacyo mwagikunze cyane n'icyo mukaba muzagikunda cyane. Iyo rero byari nk'ubwino mbega tubazaniye ibyo gukuraho amazina yo kuvuga ngo Junior Rumaga se ngo nawe ngo wa munyarwanda wacu ngo nawe ateye inda. Nta muntu utatera inda ariko muhumure Junior Rumaga aracyakeye. Bahari Rose muramuzi nawe yitabiriye Miss Rwanda nawe aracyakeye nta kibazo na kimwe. Mwumva bose bameze fresh, mukomeze mugende mukurikirane ibikorwa byabo bose, ufite ubunararibonye mu by'ukuri mukomeze mubashyigikire. Ndagushimiye rero, mukomeze mukore subscribe musharinge. Nkwibutsa yuko noneho ubu tugiye kujya tubagezaho inkuru nta handi hantu urayumva, nta handi hantu uzaba warayumvise. Ndetse bantu mufite amakuru runaka, amakuru runaka mushaka gutanga, ubuhamya runaka, mbega buri kintu cyose wumva ushaka gutangaza, pfa kuba utari mu byo guharabika abantu wenda ubabeshyira cyangwa iki, nimba uzi ko ibyo bintu ari ukuri jya muri comment wandikemo uvuga ati ndakwinginze ndahita nza ndaguherezaho waduhamagara ubundi tuvugane ibyo ushaka gutangaza byose hano. Ni ubwisanzure, ni ubusabane. Komeza ukore subscribe tujye tubana buri munsi.